Amen. Muri iki gitondo, muri gahunda yacu ya buri gitondo hamwe na Yesu, tugiye kuganira ku kintu kivuga ngo ari Yesu mu mwanya wawe yagakoze iki cyangwa se yakora iki. Imana ishimwe cyane. Tubanze dusome ijambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi, ni igice cya 2 ku murongo wa 5. Ravuga ngo mugire umutima wari muri Kristo Yesu. Pawulo yandikira Abafilipi muri iki gice yabanje kubabwira uburyo ki bagomba kuzirikana abandi, bagomba gushyira abandi imbere, umuntu wese akabona yuko mugenzi we amuruta, kandi umuntu wese muri bo akareka kwizirikana ubwe ahubwo akazirikana n'abandi. Hanyuma rero ageze kuri uyu murongo dusomye aravuga ngo mugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Yakurikijeho andi magambo meza avuga ngo uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, ariko rwose ntigeze anezezwa no kuguma mu ijuru, ahubwo yaje mu isi apfa urupfu rubi ahinduka umuntu, apfa urupfu rubi ndetse rwo ku musaraba kubw'urukundo yakunze abantu. Imana ntihabwe icyubahiro. Rero reka twihuse tuganire kuri iki kintu, ari Yesu mu mwanya wawe yagakoze iki cyangwa se yakora iki. Nk'uko ijambo ry'Imana ribivuze ngo tugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Uwo mutima wari umeze uti? Uwo mutima wakora gute? Uwo mutima wibwira gute? Uwo mutima watekerezaga gute? Nimba hano yararimo abwira Abafilipi gushyira bagenzi babo imbere, nubwo umutima ukomeye cyane, ari ikintu kitoroshye, kuko wabanje kubona ko mugenzi wawe akuruta, ukabanza kubona ko mugenzi wawe ari ugomba kujya imbere mu bintu byose. Ngira ngo muri kamere y'umuntu murabizi, umuntu wese akurura yishyira, ariko iyo umaze kubona ko mugenzi wawe akuruta cyangwa se ibintu byose ukwiriye kumushyira imbere, hari amakosa mu buzima agenda agabanuka. Murabizi ko amakosa menshi tuyakorera mu sosiyete, kandi rimwe na rimwe tukayakorera abandi. Hanyuma iyo tumaze kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, hari ibintu bigenda bigabanuka. Ko biravuga ngo ukunde Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose, hanyuma ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Uramutse ukunze mugenzi wawe nk'uko wikunda, hari ibintu byagenda bishira muri wowe, amashyari, itiko, ubugambanyi, wagenda ubona nyine ko ibintu birimo byikora. Niyo mpamvu Imana ivuga ngo amategeko 2 aruta ayandi gukomera, ni urukundo, urwo dukunda Imana hanyuma n'urwo dukunda bagenzi bacu. Aho rero ntabwo turi batinde cyane, turi ku ijambo rivuga ngo ari Yesu yakora iki. Ubaye ufite umutima nk'uwa Yesu, ahantu uri Yesu yahakora iki, cyangwa se ibyo uri gukora ubona ariko Yesu yabikora mu buzima bwawe bwa buri munsi. Dore burakeye, ni mu gitondo, ugiye kubyuka, urajya mu bintu byinshi bitandukanye, cyangwa se wenda urirwa mu rugo, cyangwa se wenda uranarwaye, ibintu nk'ibyo nyine. Ahantu hose, mu bintu byose uri bukore, muri gahunda zawe zose, mu bitekerezo byawe byose, Yesu yagakoze iki, cyangwa se mu bintu mazemo iminsi urabona ariko Yesu yakabigenje. Muri kampani y'abandi urimo urabona ibyo uri gukora ariko Yesu yakabikoze. Ari Yesu yakora iki mu mwanya wawe? Iyo aza kuba we yari kubigenza ate? Iyo aza kuba we muri cya gihe yari kubigenza ate? Iyo aza kuba we ari kuvugana na mugenzi we kwa kundi mwavuganye, we yari kumubwira iki? Ese yari kumubeshya nk'uko wamubeshye? Oya, ntago bibaho. Iyo Yesu ahagarara mu mwanya wari uhagazemo, we yari kuvuga iki? Icyo rero Yesu yari gukora nicyo Imana idusaba gukora muri iki gitondo. Icyo Yesu yari gukora mu itorero usengeramo, icyo Yesu yari gukora iyo aza kuba ari we mu itorero uyoboye, icyo Yesu yari gukora nicyo Yesu agusaba gukora. Icyo Yesu ari gukora mu rugo rwawe, iyo aza kuba ari we ahagaze mu mwanya wawe, wowe n'umufasha wawe, Yesu yari gukora iki? Iyo aza kuba wowe, yari kuvugana n'umutware wawe nk'uko muvuganye, yari kuvugana n'umufasha wawe nk'uko mwavuganye. Ese ekonomi yari kwigenzura nk'uko muyigenzura? Ese bizinesi yari kuyikora nk'uko uyikora? Ese umurimo w'Imana ukora Yesu yawukora nk'uko ukora? Iyo aza kuba wowe, twasomye ngo mugire umutima wari muri Kristo Yesu. Iyo aza kuba wowe uri mu mwanya wawe, we yari kubigenza ati? Yesu yakora iki mu cyimbo cyawe? Abaye ahagaze muri opposition yawe, abaye ari mu kazi uri gukora, abaye ari muri business yawe uri muri aninga muri iminsi, Yesu yakora iki mu mwanya wawe? Muri iminsi dufite ukuntu ishusho y'ubumana
Pawulo yarabyandikiye Timoteyo aravuga ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako, abameze batyo imbaraga zako, abameze batyo ujye ubatera umugongo. Birashoboka yuko uba ugaragara ko uri umuntu w'Imana, abantu bose bakavuga ati, cyangwa se ukubonye uvuga akavuga ati koko bino birashoboka, ariko wajya mu bikorwa ugasanga bitandukanye n'ibya Yesu, kuko Pawulo aravuga ngo sinjye ndiho ahubwo Kristo uri muri njyewe, nabamba ngo na Kristo none sinjye ndiho, Kristo yarazutse njyewe ngo mpfuye nguma mumva. Mu yandi magambo, iyo ushaka kuzuka urabanza ugapfa. Umukristo yashaka kuzuka ubundi arabanza agapfa. Yesu yakora iki rero? Yesu wazukiye muri wowe ugasigarayo, arimo arakora nk'ibyo yagombye gukora, cyangwa wowe warizukiye wivanyeyo ntabwo wigeze upfa? Reka mbabwire muri iki gitondo ngo ukeneye kumva nk'uko Yesu yumva, ukeneye kubona nk'uko Yesu abona, ukeneye kureba nk'uko Yesu areba. Iyo arebye abarwayi ababona ati barebe nk'uko bareba. Iyo arebye ababyeyi batishoboye, abamama batishoboye, abasingoma, ababyeyi b'abana, abana bo ku muhanda, abana barimo babyara bakiri batoya, n'ibindi byinshi bitandukanye, Yesu abibona ate? Ese iyo abonye ibyaha biri gukorerwa mu itorero we yakora iki? Ibyo ngibyo umwuka wera kwereka ibyo wowe ubona wenda bikanakurenga, ujye utekereza icyo Yesu yakora abaye ari we ari mu mwanya wawe. Iyo abonye ababuraye, iyo abonye abambaye ubusa akora iki? Ese yasiga bambaye ubusa cyangwa hari abo yambika? Nubwo no mu gihe cye atabikoze byose, ariko se wowe ubigenza ute iyo ubibonye? Yesu yakora iki mu mwanya wawe? Yesu yabigenza ate? Yesu yakitwara ate? Tugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Umuririmbyi waririmbye aravuga ngo nshaka gusa nawe, icyo koza nyine sinsa nawe, abantu bose barabizi, ariko nshaka gusa nawe. Ubaye usa na Yesu wagakoze gute? Icyo nicyo turimo dushaka. Imana idushyigikire mu kazi uri bwirirwemo, muri gahunda akazi uri gukorana n'abandi, ofisi uri bwirirwemo, mu bintu byinshi bitandukanye. Tekereza abaye ari Yesu byotse, akabyuka mu gitondo akiburashinga, akambara, agashyira mu rukweto, akambara neza, agafata umuhanda akagenda, agatega moto cyangwa se akorera imodoka, ibintu bitandukanye. Ase yagenda atekereza gute? Ubuzima yabutwara ate? Utuye i Kigali, utuye mu cyaro, utuye mu Rwanda, utuye muri Afurika, utuye mu Burayi, utuye muri Amerika, abaye ari Kristo Yesu yakitwara nk'uko witwaye muri icyo gitondo. Yagenda nk'uko urimo ugenda, yakibwira nk'uko urimo wibwira, yabyukana amaganya nk'ayo ubyukanye, yabyukana agahinda nk'ako ubyukanye. Ese yakagirira abanyabyaha nk'uko ukagiriye abanyabyaha? Yesu yabigenza ati? Urumva yabigenza ati? Uratekereza yakora iki? Icyo rero Yesu yakora ni Imana gusaba gukora muri iki gitondo. Icyo Yesu yakora mu rugo rwawe ni Imana gusaba. Icyo yakora mu kazi kawe, ese yajya akererwa akazi, ese yajya azinduka, ese yaba ari we yagakora negereja, ese yaba ari we yakorera ku jisho, ese Yesu abaye ari we yabigenza ate? Uratekereza yabigenza ate? Ese Yesu yaba ari we yaba abitse amafaranga y'abandi nk'uko yabitse, yaba arya amadeni nk'uko yarya, yaba atishyura nk'uko utishyura, yaba ari we yakora iki? Urabizi neza yuko yambaye umubiri 100% ariko atigeze akora icyaha, kandi none agikora. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntimukavuge ngo ni wabo, ngo Imana yatwoheje ngo gukora ibi. Oya, ahubwo nibyo murarikira biba mu mitima yacu, nibyo turarikira biba mu mitima yacu bitwoshya. So rero ibyo urimo witwaramo bitari byiza, ntuze gutekereza ko wabifatanyamo na Yesu, kuko Yesu nta nubwo mwenda gukompara ubuzima bwe n'ubwawe, ahubwo arakubwira ngo gira umutima nk'uwari muri njyewe, kandi ukore nk'uko nagakoze, kuko uri ambasaderi wanjye, uramagarariye mu isi. Uragomba gukora itegeko rya gavumenti, uramagarariye. Kora nk'uko nagakoze, kora nk'uko nagakoze, vuga nk'uko nakavuze, genda nk'uko nakagenze, tekereza nk'uko nagatekereje, kuko Imana Yesu uri muri twebwe aduha ubutware ndetse n'ubushobozi. Ntabwo ari ubwo kwirukana abadayimoni gusa cyangwa gukiza abarwayi,
uburwayi no kovakaminga cyangwa se guhagarara hejuru y'icyaha tukakinesha mu izina rya Yesu. Rero ibyo bikurushya bikugora ukavuga ati Yesu nuko yari Yesu nyine yagakoze neza, njye nkora nabi kuko ndi umuntu, no, muri Kristo Yesu byose birashoboka. Ubasha kunesha ibikugerageza, ubasha gukora nk'uko yagakoze kuko imbaraga ze n'ubushobozi bwe bwinshi nibyo bidukoreramo. Ubasha kugenda nk'uko yakagenze kubera ko imbaraga afite ni nyinshi n'ubushobozi bwe nibyo bidukoreramo. Imana rero iguha umugisha, uyu munsi uze kugubwa neza kandi uhaye uronke, ariko iki kibazo kibe mu mutima wawe kibaza ngo mbese yaza kuba we yari gukora iki mu byo ndi gukora uyu munsi wa none. Yesu abaha umugisha, mubarikiwe, mubane n'Imana. Shalom shalom.